Sinshuriki icupa umva tokenera iyo nshaka ubu meze nk'ishovari umunara w'ibabera ukeneye kugushwa umva ako kantu tia bebe nagukora ahantu nakuzengereza cyane ukajya nkumura nawe ariko ari musanze mfitemo hayi zanjye ntiwabasha gutaha bebe tia magique nagucanganya ukarembo bishaka utabishaka uzi icyo bitamura uzanze uve wanjye iburyo nkora kikaza abahungu b'i Kigali bagufashe nk'umurimbo ibyanjye ntabwo bizi burya naguca parfum mbona pfura utwo twatsi nk'umwana muto ndacingamo ipoto ntabyo imikino Uwiteka ni mwiza pe Uwiteka yangiriye neza nanjye nzahora mvuga ineza ye byature mu mahanga kwari umwami Gori gutamba mbiye umukiza wabikoze utazicukura kuri wowe ari kivume kuri njye ni umucunguzi ngiye kubasuhuza nshuti bakunzi ba The Voice uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro byacu bitandukanye uyu munsi twaba twatembereye Kidurayi aho hari n'amarushanwa y'abana bakiri batoya barimo berekana impano zabo mu buryo butandukanye tukaba twegereye bamwe mu bana bahoze babyina abandi baririmbye tukaba tubiyegereje muri studio zacu za The Voice murakaza neza yego watangira twibwira amazina yawe ni na talent ufite kugira ngo abadukurikirana babashe kubimenya nitwa Mutesi Mami mfite imyaka 16 nkaba ndi umuraperi umuraperi wabitangiye ryari umaze igihe kingana kubikora cyangwa se wamenye ryari ko ufite impano yo kuba waba umuraperi natangiye kubyiyumva mfite imyaka 13 gutyo mbere mfite imyaka 10 numvaga ikintu kimbamo ari R&B nyuma hari umuntu wigeze kumujyana studio nyine wabasha kugira gusa ngo yumve impano mfite gusa ikintu cyagumye kunyiganzamo yari rap nyine nkumva nkunze rap kurusha uko nakundaga R&B mbere ni ukuvuga ngo umaze igihe kingana kubikora ni ukuvuga ngo gifite imyaka 10 nibwo natangiye gukunda umuziki nyuma ngejeje imyaka 13 nibwo numvishije nkunze rap kurusha R&B cyane wabitangiriye hano muri Kenya cyangwa se waba warabitangiriye ahandi nabitangiriye ahandi hagana hehe nabitangiriye mu Rwanda kuko niho nabaga ndumva ufite impano nziza kandi ikomeye reka twegere n'undi nawe atangira twibwira tubwire nawe impano yaba afite nitwa Grace nkaba ndirimba komeza utwibwire nka gute nitwa Ingabire Grace nkaba ndirimba uririmbi uwuhe muziki cyangwa se iyihe njyana cyangwa se waba uririmba indirimbo zo mu buhe bwoko ndirimba indirimbo z'Imana watangiye ryari nk'abantu batakuzi ko barabona uri umwana mutoya ntabwo uragera ahantu hakomakomeye se watangiye ryari se ugeze hehe natangiye nkiri muto nabyumvamo aho kuririmba nakumva indirimbo nyine ngo marashaka kuririmba ariko igihe natangiye kuririmba ariyo 2018 kugeza ubu nyine watangira uturirimbiraho hagata kugira ngo abantu badukurikiranye babashe kumva ijwi wawe ufite Gori gutamba mbiye umukiza wabikoze utazicukura kuri wowe ari kivume kuri njye ni umucunguzi umwana w'Imana ihoraho tukumva ufite n'ijwi ryiza ryo kuririmba ese uririmbira hehe cyangwa se ukorera nubwo ari talent waje kwerekana hano ariko wenda mu musanga usanzwe uririmba ese waba uririmbira hehe kwanze njya Covenant nkaba ndirimba muri korali ya Gape Covenant yabiherereye ku bantu batayizi Kasarani Majimazuri urakoze cyane kandi kuraje
tukaba turi kumwe n'undi nawe yatangira twibwira kugira ngo dukomeze nanone. Banyita Mugisha Anita, nkaba mbyina imbyino za Kinyarwanda amaraba. Oh wow, ndumva ari ibintu byiza cyane. Ya wabitangiye ryari umuziki kinga no kubikora, kuko waje kwerekana impano yawe? Ariko se nk'abantu batakuzi wababwira ko watangiye ryari, cyangwa se wamenye ryari ko ufite iyo mpano yo kuririmba, yani yo kubyina? Natangiye kubyina nkiri umwana, uretse ko ntabyinaga amaraba, nabyinaga imbyino zose. So naje kujyanaize nka konzi kubyina amaraba mfite imyaka 10. Nibwo nyine twabaga tugiye mu marushanwa yo kubyina, ibintu nk'ibyo ngibyo bitewe n'amashuri. So nza kwiyumvamo gukunda amaraba kurusha izindi mbyino, akaba ariyo mpamvu na performance amaraba. Wow, ufite impano nziza cyane itafitwe n'undi wari wese, kuko ni bake bashoboka bashobora kuba bayifite, ariko wowe wigira icyizere, wumva ko ugomba kuza kwerekana impano yawe. Ese wabyitwayemo ute igihe wari imbere muri stage urimo yani werekana impano yawe? Ese wabyitwayemo ute? Okay, biba bigoye guhagarara kuri ntuza kuri podium, kubera ko ubona abajaji, ubona abantu bose bakureba, but nyine wigira icyizere kubera ko aba ari ikintu kikurimo. Kubyina aba ari ikintu kikurimo, kikuri mu maraso, wishimira gukora. So nyine nabyinaga ntitaye ku bantu barimo barandeba. Wow, ufite impano nziza cyane kandi courage. Tugarutse inyuma gato, ukaturirimbiraho indirimbo wa performance kugira ngo tuyumve. Ya, nta kibazo. Ya, sinshuriki icupa, umva tokenera iyo nshaka. Ubu meze nk'ishovari, umunara w'ibabera ukeneye kugushwa, umva ku kantu. Tia, bebe ndagukora ahantu. Nakuzengereza cyane ukajya nkumbura nawe, ariko ari Musanze. Mfitemo hayi zanjye ntiwabasha gutaha, bebe tia magique. Nagucanganya ukarembo bisha kutabishaka, uzi icyo bitamura. Uzanze uve wanjye iburyo nkora kikaza, abahungu b'i Kigali bagufashe nk'umurimbo. Ibyanjye ntago bizi burya naguca pafimbo na pfuru utwo twatsi nk'umwana muto, nacingamo ipoto ntaby'imikino. Wow, ukoze neza cyane kandi uri umuhanga. Ewe ufite impano yo kupafominga indirimbo ya hip hop wanze ukanayiririmba, kandi iyi minsi umuntu aba yumva ari ibintu by'amagambo gambo nyine bidasobanutse, ariko kuraje kabisa. Ngira ngo n'undi nawe tumubaze ikibazo kimwe. Wa performance indirimbo nyarwanda, watangira uturirimbiraho akantu gato ku ndirimbo wa performance, cyangwa se ukabyinaho gato niba waba ubishoboye? Nta ndirimbo. Ngaho ndirimbira. Mubwire iyo ariyo yose basi yakuririmbira. We yiririmbe basi nta kibazo. Uwiteka. Okay. Ndabyina indirimbo ariko ntabwo nari niteguye, muranyihanganira. Uwiteka ni mwiza pe, Uwiteka yangiriye neza, nanjye nzahora mvuga ineza ye, byature mu mahanga kwari umwami. Okay, reka nze mbabaze akantu gato nk'uko umwarimu ubivuze. Mwatubwira se mwumva ari iki mukeneye kuzakora, kubera yuko mubikorera mu mahanga, ntabwo mukora mu gihugu cyanyu? Ese mwumva ari irihe shyaka mufite igihugu cyanyu nk'abantu bafite impano zitandukanye, kugira ngo ejo n'ejo bundi muramutse musubiye iwanyu mwakora nk'ibyo wenda muri gukorera hano? Ya, ibintu dukora njyewe ku giti cyanjye, kuko impamvu ze ku giti cyanjye ko tutari groupe, njyewe ku giti cyanjye ntago mbikora ari ugushaka kubaka izina gusa, mbikora gusa kugira ngo nkore ibikorwa bigaragara kandi byiza bishimishije n'abantu. Ya, ikintu nifuza yuko mu bintu ndirimba naririmbamo n'igihugu cyanjye kikarushaho kumenyekana, kuko njye nta nubwo mpazi, ntago mpazi, gusa ndabyishimira cyane kandi nkishimira kuba nashobora, mbese nkabona ubushobozi bwo kugera mu gihugu cyanjye, narangiza nanjye nkajya nitwa umuhanzi nyine w'icyo gihugu cyanjye, nyine nkajya bako nanjye ndi umuhanzi w'icyo gihugu. Wow, urakoze cyane. Se wowe ubyumva ute? Ya, nanjye mbyumva, numva mbikunze gusubira mu gihugu cyacu, akaba ariyo nkorera umurimo, kuko numva nshaka kwamamaza ubutumwa atarahanga mu mahanga, cyane cyane tugeze mu gihugu cyacu bikarusha gutera imbere ari igihugu cyacu turirimbamo.
nawe watubwira uburyo cyumva. Njyewe nanjye nakumva ko twasubirayo kubera ko impano yo kubyina hano nta hari abantu benshi batabyumva.